Yes, nongeye kubasuhuza ni The Quick Times News n'ubundi ngira ngo nk'uko mubibona aha ni Remera, uko mubibona umutekano murabona ko wakajijwe cyane, aho turimo twitegura amasaha makeya irahira rya Perezida wa Repubulika Paul Kagame yongera kurahirira kuyobora abanyarwanda indi manda y'imyaka igera muri 5. ngira ngo uko mubibona ahangaha na amamodoka, ngira ngo mubibona nk'uko mubibona na amamodoka ashinzwe umutekano. Umuhango wo kurahira k'umukuru w'igihugu Paul Kagame ube ni nako kandi hakomeje kugera mu Rwanda abakuru b'ibihugu na za guverinoma bitabiriye iki gikorwa cyo kurahira. Ese ubundi bisobanuye iki? Muri aka kandi kumwe na Sylvanus Karemera, ukabona yayoboye ishami ry'amakuru muri RBA, wakurikiranye byinshi bijyanye no kugera inaha kw'aba bakuru b'ibihugu, ariko aha icyo nshaka kukubaza ni igisobanuro. Kuki umukuru w'igihugu yari burahire atumira n'abandi bakuru b'ibihugu bitandukanye? Biba bisobanuye iki? Biba bisobanuye ikintu gikomeye cyane, ariko icy'ingenzi buri gihugu kigira itegeko nshinga, buri gihugu kigira umukuru w'igihugu, kandi umukuru w'igihugu muri buri gihugu niwe uhagarariye itegeko nshinga, niwe ushinzwe gushyira mu bikorwa icyo itegeko nshinga rivuga ku baturage b'icyo gihugu. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, ariko ntabwo abakuru b'ibihugu baza mu muhango w'umuyobozi w'akarere, umuyobozi w'umurenge, umuyobozi utari ku rwego rwabo. Ni ukuvuga ngo baza mu gikorwa cy'ingenzi nk'iki ngiki gikomeye, kireba kiri bugerwaho mu ruhare na perezida w'urukiko rw'ikirenga ari nawe umurahiza, ariko binagenwa n'itegeko nshinga. Biba bivuze ikintu gikomeye cyane, kubera ko binajyana na diplomasi, binajyana n'umubano mwiza w'igihugu n'ibindi bihugu mpuzamahanga muri rusange, binajyana n'urwego nyine abo bayobozi bakuru baba bariho, kuko baba baje mu muhango wa mugenzi wabo nawe n'umukuru w'igihugu, kandi nabo n'abakuru b'ibihugu. Ariko narebye nta nubwo ari n'abakuru b'ibihugu gusa, akenshi ari aba visi perezida babo, ari abo baba batumwe ariko baje mu mwitero w'umukuru w'igihugu wabohereje. Rero ni ikintu kiba gikomeye muri rusange, ariko nk'uko navuze ni ikintu giteganywa n'itegeko nshinga muri rusange ry'igihugu ndetse n'ibindi bihugu bibanye n'icyo gihugu muri rusange. Mu ncamake nibyo nakubwira. Nibyo waruvuze uti ni igikorwa kiba gikomeye, ariko nanone kuko turi kuvuga kuri aba bakuru b'ibihugu, wahoze uri abamaze kugera mu Rwanda, hari n'abandi nk'uko mugenzi wacu Placide uri ku kibuga mpuzamahanga cy'indege cya Kigali amaze kubikomozaho, bashobora no kuza ku munsi w'ejo. Umaze kureba ishusho y'abamaze kugera mu Rwanda, uravuga yuko ububanyi n'amahanga bw'u Rwanda ku bwawe buhagaze bute? Ububanyi n'amahanga bw'u Rwanda kugeza ubu ngubu, nkurikije uretse n'ubu ngubu tubona uyu munsi 2024 na 2017 bari benshi, ariko hera ejo bundi mu bakuru b'ibihugu bitandukanye boherereje umukuru w'igihugu cyacu ubutumwa bwo kumushimira. Ngira ngo yafashe hafi iminsi 3 arimo gusubiza bashimira nawe kuri X cyangwa se kuri Twitter. Kandi wareba bari abakuru b'ibihugu batandukanye benshi cyane, ndetse baturutse ku migabane itandukanye, Afurika, Iburayi, Aziya, Amerika Latina n'ahandi hatandukanye. Ibyo bikwereka uburyo igihugu kiba cyaragabye amashami na diplomasi mu bubanyi n'amahanga muri rusange. Uyu munsi urebye imibare nibuka neza, u Rwanda ruhagaze hafi ku mibare igera muri za mbatazi zikaba 50, hagati ya 47 na 78 aho ngaho, mu bihugu hafi ijana 47. Urumva ko bikaba kabiri 150, rukagira konsere z'icyubahiro hafi mu bihugu 37 muri rusange. Ariko izo nazo narebye neza ntabwo ari ikintu cyoroshye, kubera ko konsere z'icyubahiro nizo bita ziba zihagarariye inyungu z'umwihariko cyangwa se strategic interest muri rusange. Ariko wanareba ugasanga u Rwanda ruri mu miryango hafi 200 inasaga, ibyo bita multilateral organizations. Ni imiryango mpuzamahanga y'ubukungu, ni imiryango mpuzamahanga y'ubufatanye bw'ibihugu, ni imiryango mpuzamahanga y'iterambere ritandukanye. Ibyo byose ni bigaragaza yuko u Rwanda rufite abaruhagarariye cyangwa se representation muri ibyo bihugu bitandukanye. Iyo habaye umuhango nk'uyu nguyu ukomeye, aho umukuru w'igihugu arahira imbere y'abaturage muri manda y'indi myaka yo kugira ngo abateze indi ntambwe irushijeho iyo bari bateye, kiba ari ikintu gikomeye cyane. Rero waruvuze uti kuba tubona abakuru b'ibihugu batandukanye bangana gutya, nyine barava muri uwo mubano mwiza. Ariko si nicyo gusa, buriya ushobora no kureba no mu zindi nkingi, ushobora kureba inkingi y'imiyoborere myiza, good governance, ushobora kureba iterambere ry'ubukungu. Urebye ubu ngubu mu myaka mike itambutse, uretse na muri iyi myaka w'icyorezo cya Covid, u Rwanda rwakomeje kuzamuka ku muvuduko w'ubukungu buri hagati y'8 ndetse n'8 n'igice muri rusange. Wareba nanone
ukareba unagiye no mu buryo bw'umutekano u Rwanda ruhagaze neza mu buryo bw'umutekano ku umutekano w'umupaka uburyo imipaka irinzwe ariko nicyo bita safety cyangwa se umutekano w'abaturage muri rusange. Umunyarwanda indani mu gihugu we ameze atabayeho ati aragenda atarisanzura ati haba ari mu mutekano w'ibiribwa haba ari mu mutekano w'iterambere ry'ubukungu muri rusange. Ariko n'ikindi kirushijeho ni no kureba ngo u Rwanda si uwo mutekano rufite rugeza rute ku bindi bihugu. Uyu munsi u Rwanda niba nibuka neza hagati y'umwanya wa kabiri n'uwa gatatu mu bihugu byohereza ingabo na polisi kujya kurinda umutekano mu bihugu bidafite umutekano. Uyu munsi umutekano ku isi ni imari ishyushye, ni nk'uko twajyaga tuvuga kera za zahabu n'ibiki byose kuko isi yugajwe n'umutekano muke. Iyo rero habonetse igihugu nk'iki ngiki kigenda kikarinda umutekano kandi muri misiyo kuva birengera ngo na kane u Rwanda rujya muri Darfur kugeza uyu munsi nta misiyo ni mu Rwanda wigeze rujya muri affairs cyangwa se yananiwe kugera ku ntego. Ibyo rero nibikwereka yuko u Rwanda mu by'ukuri imiyoborere y'u Rwanda isa nkaho ubwayo yivugira. Kubona rero abantu nk'abangaba benshi bakuru b'ibihugu bitandukanye barimo baza mu Rwanda kandi ku migabane itandukanye bikwereka yuko nabo bifuza kugira ngo bafatanye n'igihugu mu by'ukuri gishimangira ubwo budatsimburwa mu miyoborere ndetse no mu iterambere muri rusange. Sylvanus, turagana ku musozo wenda ubijyanye no gusesengura ububanyi n'amahanga dushingiye ku bakuru b'ibihugu na za guverinoma bakomeje kugera inaha mu Rwanda, ariko sinzi niba nibeshye wabonye yuko abenshi bamaze kugera inaha twamaze kubonamo benshi bo ku mugabane wa Afurika. Turabihuza dute na cya kindi gikunze kugarukaho kunga ubumwe kw'ibihugu bya Afurika? Yego, urebye igihe Perezida Kagame yayoboraga umuryango wa Afurika yunze ubumwe 2018 niho hambere mu mateka y'umuryango wa Afurika yunze ubumwe hagaragaye amavugururwa akomeye cyane. Uribuka yuko ariho hagiyemo ariho hatangiye igitekerezo cy'isoko ry'imari turimo tuvuga ubu ngubu, ariho hagiyemo ibintu byo korosheza urujya n'uruza hakurwaho za viza. Ari nabwo u Rwanda rwatangaje ku nshuro ya mbere ko abanyafurika bagomba kuza mu Rwanda badasabye viza. Uyu munsi bikaba ari abaturage bose b'isi. Icyo ni ikintu kikwereka yuko u Rwanda ari nk'igihugu kiri ku isonga cyangwa se champion mu kugira ngo ruhuze umugabane wa Afurika. Rero ubona yuko uko imyaka igenda yicuma ariko bigana no muri ya ntego ya Afurika twifuza 2033 bigaragara ko mu by'ukuri Afurika uhereye no ku bayobozi ba Afurika muri rusange isa nkaho irimo gukanguka kugira ngo mu by'ukuri itere imbere ariko igenda ari nk'umugabane ufite ijwi rimwe. Muri rusange navuga ko mu ncamake navuga ko aricyo bishatse gusobanura. Nsoza, hari ikindi kintu umuntu yakwibaza kuba abakuru b'ibihugu na za guverinoma barimo baza mu Rwanda, nyakubahwa Perezida wa Repubulika uzarahira ku munsi w'ejo, hari byinshi bimutegereje mu yindi myaka agiye kuyobora u Rwanda. Twavuga ko nanone biba bisobanuye yuko atazakinana none n'andi maboko bitari u Rwanda kwibana nk'akarwa. Icyo biba bisobanura politiki na diplomasi ni progressive, ni dynamic, ntabwo ari ikintu watereka ngo urekere aho ngaho. Niba navuze ngo u Rwanda rugeze kuri ambasade zikaba 50, hari igihe rwabaga rufite ambasade 10 cyangwa se 5. Niba tuvuga ngo rugeze kuri konsila hafi 37 mu bihugu 17, ubwo ni ukuvuga ngo hari ukuntu uko umwaka ugenda utera imbere, uko igihugu cyane gitera imbere mu bukungu. Niba uyu munsi uvuga ngo u Rwanda rugeze kuri GDP hafi miliyari nyirango 15 z'amadolari, ni ukuvuga ngo igihugu cyane kirimo gitera imbere. Bivuze ngo iyi manda y'imyaka 5 hari ibindi byinshi bizakorwa byongera ku musingi wamaze kubakwa muri iyi myaka yatambutse. Rero ni ukuvuga ngo ni nk'ikimenyetso mu by'ukuri cyiza kigaragaza yuko iyo abakuru b'ibihugu nk'abangaba barimo kuza ni ukongera gushimangira nyine ya speed cyangwa se wa muvuduko kugira ngo igihugu gitere imbere ariko bigendera mu bihugu bya Afurika muri rusange. Sylvanus Karemera, reka tugushimire ukabona biboye ishami ry'amakuru muri RBA.